Alléluia. Mon âme chante. Alléluia. Alléluia. Je dis que ton nom soit sanctifié. Alléluia. Et que ton règne vienne Amen. Amen. dans ma vie. Alléluia. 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 Mon Alléluia. âme chante. Mutima wanjye himbaza Uwiteka. Alléluia. Himbaza Imana burakeye. Alléluia. Haleluya ndi muzima. Haleluya umpaye igitondo cy'ihumure cy'umugisha. Haleluya. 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 Mon esprit crie Hosanna. Oh, Hosanna. Tu es fidèle. Mon esprit crie Alléluia. Hosanna. Merci Seigneur. Tu es digne de louange. Alléluia. Alléluia. Chante avec moi. Alléluia. Alléluia. Mon ami chante avec moi. Alléluia. Chantant Hosanna. Oh, Hosanna. Hosanna. Alléluia. Alléluia. Ndagushima Mana. Ndagukunda Mana. Uri mwiza Mana. Mon âme chante, alléluia. Mon esprit chante, alléluia. Ah, que tout ce qui est en moi crie, alléluia. Oh, oh, comme dit Saint, Saint, Saint est l'Éternel. Alléluia. Toute la terre est Ndakuramya Mana. Ndakuramya iki gitondo ndagusingiza. alléluia. Alléluia. Mon âme chante. Ndagushyira hejuru. Yesu ndagushyira hejuru niwe mukiza wanjye. Tu, mon frère, Il est pourquoi fidèle. pleures-tu, ma sœur? Tu es fidèle, Seigneur. Tu es fidèle. Alléluia. Il est Il a vaincu fidèle. pour toi à Golgotha. Alléluia. Ndagukunda Cette Yesu. maladie qui te fait pleurer. Il est fidèle. Ramya Imana ahantu uri. Ramya Imana. Ramburira Imana amaboko. Imana ntihinduka. Imana ntiyivuguruza. Imana ntibeshya. Ni fidèle. Haleluya. Ku masezerano ntiyivuguruza. Ntabwo yagutaba mu nama. Ntabwo yakubeshya. Oya pe. Haleluya. Mais l'Éternel ne t'abandonnera Jamais. Haleluya. car il est fidèle. Tu as été trahi par les amis. Yes. Tu as été trahi par la famille. Tu as été trahi par ton conjoint. Ndagushima. Mais lui, il est fidèle. Tu es fidèle. Mon âme chante, alléluia. Alléluia. Mon esprit chante, alléluia. Alléluia. Mon caractère même chante, alléluia. Alléluia. Mon caractère même chante, alléluia. Alléluia. Dans la boue du péché, moi j'étais. Tu es venu me récupérer. Alléluia. Tu es venu me restaurer. Alléluia. Oh, oh. Je suis Alléluia. le fruit de la rédemption. Alléluia. Je suis le fruit du rachat. Alléluia. Oh, oh, oh. Parce qu'il est fidèle. Fidèle. Il est Quand j'allais fidèle. dans la boue de la mort, Oh, tu es la fidèle. grâce a dit non, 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 je te rattrape. Il est fidèle. Quand j'allais dans la boue du péché, Il est la fidèle. miséricorde a dit je te rattrape. Non, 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 reviens, reviens, reviens. Il est fidèle. Quand j'étais dans la boue de l'impudicité, Il est la fidèle. miséricorde a dit viens, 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 je te reprends. Il est fidèle. Dans la Alléluia. boue de la Tuhinduka Mana. Tuhinduka Yesu. ta Alléluia. bonté a dit non, non, non. Il est fidèle. Je crie alléluia. Alléluia. Moi je crie alléluia.
Hosanna. Mon âme chante Hosanna. Hosanna. Que tout ce qui est en moi crie Hosanna. Hosanna. Que tout ce qui est en moi crie Haleluya. Haleluya mu isi no mu ijuru. Haleluya kuri iki gitondo. Haleluya kuri buri saha. Haleluya Uwiteka ni wowe Mana. Haleluya urakwiriye. Haleluya urashoboye. Haleluya ntago ubeshya. Hozana, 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 hozana. Uwiteka ni wowe Mwami. Uwiteka ni wowe Mwami. Hozana, hozana, hozana. Yesu yaranesheje. Yesu yaranesheje. Ni muzima, ni muzima, ni muzima. Ibyo byandikwe kuri buri saha y'uyu munsi. Ibyo byandikwe kuramya kwacu Mwami iki gitondo. Kwandikwa imbere yawe. Kuramya kwacu iki gitondo Mana. Kukubera umuvu guhumurira. Kuramya kwacu iki gitondo Mwami. Kukunezeze. Haleluya. Reka dusome Zaburi ya 5 umurongo wa 4. Zaburi ya 5 umurongo wa 4. Uwiteka mu gitondo uzajya wumva ijwi ryanjye. Mu gitondo nzajya nerekeza gusenga kwanjye kuri wowe. Mbe maso ntegereje. Uwiteka mu gitondo, nubu nyine mu gitondo uzajya wumva ijwi ryanjye. Nuvuga ngo Uwiteka mu gitondo yumva ijwi ryacu, yiteguye kumva ijwi ryacu, ahora ateze amatwi buri gitondo ngo yumve ko tuza gusenga, yumve icyo tumubwira, yumve uko tumubwira, arebe icyo tumubwira. Haleluya. Mu gitondo nzajya nerekeza gusenga kwanjye kuri wowe. Haleluya. Nta handi twakwerekeza amasengesho yacu uretse kuri wowe Mana. Nta handi twaza, nta handi twajya. Buri gitondo nta handi twakwerekeza. Oya, uretse kuri wowe Yesu, kuri wowe Mwami, Mwuka Wera w'Imana. Haleluya. Ngo mu gitondo nzajya nerekeza kwanjye gusenga kwanjye kuri wowe. Ni wowe Mana yo gusengwa. Ni wowe Mana yo gusingizwa. Mana yaduhaye Yesu. Ni wowe Mana yo kuza imbere. Ni wowe Mana itabeshya. Tie fidèle. Haleluya. Haleluya. Urakwiriye. Urakwiriye. Ushobora byose. Mu mahanga yose ukora ibyo gukiranuka uramwemera. Mu mahanga yose abakwiringira abo ngabo ntibagira icyo bakena. Mu mahanga yose Mwami abagukunda abo ngabo bitwa abana bawe. Abakwemeye Yesu abo ngabo bitwa inshuti zawe. Ngo twite inshuti, ngo ntitukiri abagaragu ahubwo turi inshuti zawe Yesu. Haleluya. Ndagushimiye muri iki gitondo ko gusenga kwacu tukwerekeje kuri wowe. Ni wowe duhamagaye, ni wowe tubibwiye, ni wowe tuje gushimira, ni wowe tuje kuramya, ni wowe tuje gusingiza, ni wowe tuje haleluya gupfukamira Mwami. Ni wowe turamburira amaboko. Buri gitondo gusenga kwacu tukwerekeje kuri wowe. Haleluya. Ni wowe wenyine Mwami. Ngo mbe maso ntegereje. Uyu munsi turasengera gutegereza Imana. Mana, gutegereza Imana ni byiza. Gutegereza Imana birakenewe. Gutegereza Imana ni ngombwa. Gutegereza Imana ni ikintu cy'akamaro. Gutegereza Imana akaba ari idutabara. Gutegereza Imana akaba ari ivugana natwe. Gutegereza Imana akaba ari idusubizaho kugira ngo twirwanirire. Gutegereza Imana akaba ari iduha direction. Gutegereza Imana akaba ari igendana natwe. Gutegereza Imana akaba ari itubera umujyanama. Gutegereza Imana ntako bisa. Ntako bisa, ntako bisa, ntako bisa. Gutegereza Umwami. Shima Mwami. Abagutegereza ntacyo bakena. Abagutegereza babaho baruhutse. Abagutegereza babona amahoro, bagubwa neza, baruzura Umwuka Wera. Haleluya. Turagushimiye. Byose ni wowe ubigena. Ngo mbe maso ntegereje.
icyamamano uyu munsi ndasenze kugira ngo mwama abantu babyuke basenge mu gitondo ngo Uwiteka mu gitondo uzajya wumva ijwi ryanjye, mu gitondo uzajya nerekeza gusenga kwanjye kuri wowe. Uburinde abantu kwerekeza amaso yabo mu gitondo ku bindi, abazinduka bo gusenga bagafata amatelefone, ibyo byose ubibutse ko bagomba kubanza kwerekeza amaso kuri wowe. Ababyuka bakabyukira mu bindi bitekerezo, ubibutse ko bagomba kubyuka icyambere cyo gukora ukwerekeza amaso gusenga, barangiza bakajya mu bindi, bakabanza bagafata umunsi wabo bakawuguhamana. Haleluya, twibutse Uwiteka mu gitondo uzajya wumva gusenga kuko uhora witeguye kumva gusenga kwacu, uhora utegeye ugutwi kumva gusenga kwa buri wese Mwami. Icyamba abantu bakabimenya, ndasenze Mwami kugira ngo abantu bongere babyuke mu gitondo basenge. Suka ububyutse bwo kubyuka mu gitondo abantu bagasenga, suka amavuta abantu bongere babyuke, bibuke ko mu gitondo butegereje kumva ibisingizo byabo, kumva Mwami indirimbo zabo, bibuke kukurama, bibuke kuguhimbaza. Ndasenze buri muntu wese ari ku isi yibuke kubyuka agahimbaza Imana, akaramburira Imana amaboko agashyira hejuru Mwami. Kandi Mwami mu gitondo gusenga kw'abantu kukwerekereho mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Abantu be kwerekeza mu bindi badasenze, abantu be gukora ibindi badasenze, abantu be gushyira imirimo imbere badasenze, ahubwo bibuke ko bagomba kubanza kuza imbere bakaganira nawe Mwami. Kandi ikindi bakaba maso, kigenda igihe cyo kuba maso Mwami. Twisengeye kuba maso Papa, twisengeye kuba maso. Ni igihe hari kubaho ibintu byinshi, ni igihe hari impinduka nyinshi, ni igihe isi buza amahoro, ni igihe icyaha gifashe intebe, ni igihe ariko aho hose turatambuka. Iyo turi maso tubasha kumenya ibyo mu isi y'umwuka. Iyo turi maso, iyo tubyukije tugakanguka, iyo duhagaze tutaryamye. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutasinze, tutagize ibitotsi, tukaba maso, tugategereza imbabazi zawe, tugategereza ubuntu bwawe, tugategereza gukora kwawe, tugategereza amahoro yawe, tugategereza ububasha bwawe, tugategereza ubushobozi bwawe, tugategereza Mana. Turisenge ngo abantu bongere babige gutegereza Imana. Abantu be kwirwanira, abirwaniriraga bashoboze bihane, abirwaniriraga bavane, abirwaniriraga batoze kukurindira, kwihangana mu izina rya Yesu Kristo. Mwami, iki ni igihe abantu bari gushaka ibya huti, ariko nanjye ndasenze Mwami ngo abera bige gutegereza, abera bige kugushakisha n'umwete wabo wose. Dutegereze, dukore icyo uvuze. Icyo utavuze kitarimo kugutegereza kiveho, icyo utavuze kitarimo kurindira Umwami. Ibyo twirwaniremo, ibyo abantu bagiye bacamo kugira ngo binjire ariko Uwiteka ibyo birasaza, ibyo birapfa, ariko abagutegereza ubaha ibiramba Mana. Cyangwa abantu bagategereza Imana. Dusengeye gutegereza Imana, kuba maso no kugutegereza uyu munsi Imana. Tube maso iminsi yacu yo kubaho, tube maso mu rugendo rw'agakiza, tube maso mu buzima busanzwe, tube maso Mwana. Yesu uri hafi kugaruka, Yesu uzaza kandi uzatwara abari maso. Icyamba tukaba maso, ubugingo bwacu bukaba maso, amazina yacu akaba maso. Ndasenze Mwana, ndabigusabye kugira ngo bitwuzuzemo, biduhere ubuntu. Ndasenze Mwana, haleluya, kugutegereza, amaboko yacu agutegereze, amaso yacu agutegereze, ibitekerezo byacu bigutegereze, amaguru yacu agutegereze, imyumvire yacu igutegereze. Mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu, mu butware bwa Yesu, icyubahiro kibi cyawe Mana, ngo bagutegereza ntacyo bazaba, ntacyo babura, kuko uri Imana idahinduka. Urakoze Kristo mwiza, urakoze nyir'ububasha n'ubushobozi, urakoze nyir'icyubahiro, nyir'inama no kumenya. Haleluya, haleluya, amen, amen. Shalom, shalom. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Umunsi mwiza, wibuke ukore subscribe, ukore share, ugira abantu byukije mu gitondo, bazamurijwe bashima Imana, baramye Imana, basenge mu gitondo, bazinduke basenge kandi babe maso, bategereza Imana.